Gahora nitsinzi yasi jona yatutse
amagambo biri ngaya ndashimira fande ndashimira fande mu baraka muganga batubabaye ariko tugiye mu kipe yo kwita makipe rero sport tuzayica ushaka bizaje kare na mama melody cyarahiri na kipe za duhagarara imbere ushambarire umufaru ukomeye wa APR jewe nshimiye imana yo mwijuru kuba idukuyeho iki gisugo turaje imyaka 11 turashimira imana ubundi rero sport ibibone ubundi I'm going to go to the hospital. Ibyo kirimo